Umugore ntako asa, haleluya. Bavuga amagambo make, bagenda gake. Umugore wubaka urugo, umugore w'umutima, ntabwo ashomoka. Atega amatwi umugabo, yumvira umugabo, agandukira umugabo, baruzuzanya, barubahana. Ndashaka kubwira, igihe cyose uzakunda umugore wawe, ntabwo uzamucira igikuba, ahubwo uzaba ukoze ikintu cyiza cy'umugisha. Ijambo ry'Imana rivuga ngo kandi ngo Uwiteka Imana bibona ko umuntu atari byiza ko aba wenyine, ngo iravuga ngo reka muremere umufashe umukwiriye. Ngo Imana isinziriza uwo muntu uruticura, ngo imukuramo urubavu, urwo rubavu ngo Imana iruhindura umugore, ngo irarujyana irishyira uwo mugabo. Imana iridekarara, iravuga ngo aka ni akara ko mu mara yawe n'igufwa ryo mu magufwa yawe, ngo azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo. Umugore arubahwa. Uwo mugore Imana igushize iruhande ni umuntu w'ingenzi, nta muntu uzigira usa. Wari igice, mwari igice, ntimwari mwuzuye, ariko uyu munsi Imana irabujuje, kuko icyo mwaburaga ni uwo mugore, kandi umugore ni uw'agaciro. Umugore arubahwa, umugore baramukunda. Bibiliya yo ibivuga neza. Sinzi umugabo ahantu yari ari, Imana ijya kumukuramo uwo mugore cyangwa se urwo rubavu. Biravuga ngo yarasinziriye ngo ubuticura, ariko kuko Imana yabonaga ko umugore ari ikintu cy'agaciro, ari ingenzi mu buzima bwawe, ngo uwo mugabo Imana iramusinziriza kugeza ubwo imukuramo urubavu. Urwo rubavu Imana iruhindura special, iravuga ngo aka ni akara ko mu mara yawe n'igufwa ryo mu magufwa yawe, ngo azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo. Ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina, ngo bakabana n'umugabo we akaramata. Ntawe uzakurutira umugore wawe Imana iguhaye. Muzabyara abana, muzabyara abahungu n'abakobwa, ariko abana muzabyara bose bazakura, bazabasiga, bazagenda, bazubaka urugo, muzabashingira, muzabubakira, muzabaha ibyiza byinshi nk'ababyeyi. Kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo ubonye umugore ngo aba abonye ikintu cyiza, ngo kandi akabaho umugisha n'Imana. Ijambo ry'Imana rikongera rikavuga ngo abana ngo ni umwana uva ku Uwiteka. Abana ntibazatume mutandukana, abana ntibazatume mudakundana, kubera ko igihe kizagera nabo mubashingire bajye mu ngo zabo, ariko muzasigarana, muzabana, muzashyigikirane, muzakundane, muzubahane. Muribuka Adamu na Eva barabitsinda ngo bariye urubuto, ariko Imana yari yabahaye umugisha, Imana ibagirira neza, ibaha iyo ngobyi, yibashyiramo mu busitani. Avuga ngo buri kintu cyose kiri muri iyi ngobyi, kiri muri Edeni. Ariko igihe cyose bacumuye bagakora ibyangwa n'Uwiteka, Imana yari abahunze. Murasoma Bibiliya, murabasomera Bibiliya, mukunda Imana, muri abakristo, mwizera Kristo umucunguzi, haleluya. Kuko Bibiliya iravuga ngo umugore n'umugabo bazaba basezerana, bazaba bagendana, ngo umwe azagenda asigara. Ndashaka kubabwira ngo ubukwe ni bwiza, buranezeza, ariko mwibuke ko nyuma y'ibi hari ubundi bukwe, hari ubundi bukwe, hari ubundi bukwe bw'umwana w'Imana. Yesu azaza gutwara umugeni we. Ibi ni byo birori byo ku isi binezeza abantu, ariko nyuma y'ubu buzima, nyuma yo kurongorana, nyuma yo kubakana, hari ubundi bukwe bw'umwana w'Imana. Ngo abo ngabo bameshe ibishura mu maraso y'umwana w'Imana, ngo Imana nivuga ngo bazumve ijwi rye, ngo nibarangiza bamusanganire. Urumva witeguye kuzasanganira Yesu mu kirere igihe azaba avuje impanda? Cyanditswe kiri mu Itangiriro ibice 2 n'umurongo wa 18, haravuga ngo kandi Uwiteka Imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Kubw'igihe, umurongo wa 21 haranditswe ngo: "Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu uticura, arasinzira, imukuramo urubavu rumwe, ihasubiza inyama. Urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore, imushyira uwo muntu. Aravuga ati: 'Uyu ni igufwa ryo mu magufwa yawe, ni akara ko mu mara yanjye. Azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo. Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina, akabana n'umugore we akaramata, bombi bakaba umubiri umwe.'" Bwiza, hari indi shusho Imana izatwambika. Ubwo butimba mwambaye bwiza, buriya ba matroni bahagorewe, babarimbishije, bakoze akazi gakomeye. Ni ukuri, reka dukomere amashyi ba matroni. Ntabwo byari byoroshye, bagombaga kumusiga. Nubwo musanzwe mufite ubwiza, ariko kandi niko Imana yabaremye, ntacyo twabihindura. Ariko nyuma y'ibyo byose hari ubundi buzima. Nta kindi kintu Imana izakubaza. Izakubaza umugore wawe yaguhaye nk'isezerano, izakubaza umugabo wawe. Bibiliya yavuze ngo: "Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina, ngo akabana n'umugabo w'akaramata." Umugore asiga se na nyina, umugabo agasiga se na nyina, bakajya kuzuzanya, bakajya kubana, bagashyigikirana, bakungura umuryango. Ndashaka kubabwira ngo Imana yo kwihangana niba itari muri mwebwe, biragoye kugira ngo muzagere ku musaruro w'urugo. Ariko kwihangana mufite mu mitima, kumenya Imana mufite mu mitima, nibyo bizabasunika bibageze ahantu kure cyane. Ruzubahwa buri umwe wese. Urugo rwanyu ruzaba intangarugero mu buryo mwubakanye. Niba hari ikintu cyiza, ni ukubana n'umugore wawe muzuzanya. Njya mbwira umugore, iyo numva urukundo rwandenze, nkavuga ngo: "Ariko byashoboka ko twakongera tugakora marriage?" Umugore arubahwa, umugore arakundwa, umugore baramukunda. Igihe cyose utazakunda umugore wawe, uzaba wimye ikintu cy'agaciro, uzaba wimye ikintu cy'umugisha. Umugore ntabwo asaba byinshi. Iyo umugore umuhaye urukundo, ukamukunda, ukamwitaho, izahabu murazifite, amazu meza murayafite, imodoka murazifite, ibintu byose Imana ivuga mu ijambo ryayo muzabihabwa, kuko ibyo byose ni inyongera, ni ibintu Imana iduha, ni ibintu Imana itwongera. Ariko ikintu Imana yifuza ni uko mugomba kubahana, mukuzuzanya muri byose. Si mwe ba mbere, si namwe muherutse. Musizeho barumuna banyu, musizeho basaza banyu, nabo bazagira ikirenge mu cyo muteye. Ariko imbuto bazababonana, nibo nabo bazavuga ngo: "Reka natwe twubake urugo, reka natwe dutere ikirenge mu cy'abakuru bacu, mu cy'abasaza bacu, mu cy'abashiki bacu." Urugo ni rwiza. Bakampamagara ati: "Mwana wanjye, ndagushaka." Yarankundaga, nkagenda nkamutega amatwi ati: "Mwana wanjye, bimeze bite? Uracyakunda umugore?" "Ntego papa." "Uramukunda? Iyo akubwiye ikintu uracyumva, umutega amatwi?" Nti hatereka mubwire: mwana wanjye, niba ushaka ko urugo rwawe rukomera, niba ushaka kubona umugisha, ujye wumvira umugore wawe, ntukamubabaze, uzamukunde." Yarakunze kumbwira ijambo rikomeye, akambwira ngo: "Na bya bindi byose abantu bashaka nibibura." Yajyaga ambwira ijambo, akambwira ngo hari igihe umugore atazaguhindukirira, ngo ariko ntibizatume uzana intonganya mu rugo rwawe. Muri abantu bakuru murabyumva. Nta gikuba kizaba cyacitse. Uzamenye impamvu bitagenze neza, ushake ya mpamvu uyikureho. Umugore uzamubona ari mwiza imbere yawe. Yarangiza akankubita agashyi ku itama ati: "Karababaje, karambabaje." Ati: "Uko wumva urwo rushyi ruryana, igihe cyose uzabaza umugabo, umugore wawe, uzamenye ko urugo rwawe warushize mu maboko y'umwanzi." Ngataha, niba ari ahantu nitwaye nabi, ngataha nkabwira umudamu ngo: "Mvuye gufata impanuro, gusabye imbabazi. Niba naranagukoshereje mu minsi itambutse, gusabye imbabazi." Umugore bikamushobera: "Byagenze bitari? Nyamara mbwira niba naranagukoshereje." Agaseka, agatwarwa. Nkamubwira ni nyamara, ati: "Ni ukuri nta kosa wankoreye rwose, gubwa neza." Abagore ni umugisha. Ngo Imana iravuga ngo: "Nakara ko mu mara yawe n'igufwa ryo mu magufwa yawe, ngo azitwa umugore kuko yakuwe mugabo." Iyo ni zahabu, arimo byose. Amen. Kubw'igihe reka twihute. Abefeso ibice 5. Aleluya. Abefeso ibice 5, umurongo wa 22, haravuga ngo: "Bagore, mugandukire abagabo banyu nk'uko mugandukira Umwami wacu, kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we, nk'uko Kristo ari we mutwe w'itorero, ari ryo mubiri we, ni nawe mukiza waryo. Ariko nk'uko itorero rigandukira Kristo, aba ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose." Imana irabasaba kugandukira abagabo babo. Cyose wagira, hari umutwe mu rugo. Nta bihanga bibiri mu rugo. Igihanga gikomeye, igihe cyose uzamutega amatwi, igihe cyose uzamwubaha, igihe cyose uzamugandukira, urugo ruzaba rwiza, urugo ruzagendwa, urugo ruzagira umugisha. Abana muzabyara, muzabyara abana b'umugisha, ntabwo muzabyara ibirungo, kuko ari urugo rwubakiye ku musingi, rwubakiye ku rufatiro rw'Imana. Imana iragusaba abagore, mugandukira abagabo banyu nk'uko mugandukira Umwami wacu. Si byose? Mwubaha Umwami wanyu, mwubaha Umukiza wanyu, mwubaha Umucunguzi wanyu w'isezerano yaje kuduhuza. Bibiliya iravuga ngo hari urusika rwadutandukanyaga, ariko Yesu amena amaraso, urwo rusika rarutandukanya, turinjira. Abari barahejwe barinjira. Bivuga ngo murahujwe, kandi Imana igiye kubaha umugisha, Imana igiye kubagirira neza. Rero Imana irabasaba kugandukira abagabo banyu. Icyubahiro cyose wagira, hari boss, ntawe uzamusimbura, ntawe, niwe mugabo wawe w'isezerano. Nta kizakurutira umugabo wawe. Ni ba boss, barubahwa, bagira intebe bicaramo, bagira imvugo yabo. Gukunda umugabo, kugandukira umugabo ni iby'agaciro gakomeye. Ntabwo rwose uzaba usuzuguritse kugandukira umugabo wawe. Umurongo wa 25 haravuga ngo: "Bagabo, mukunde abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira, ngo aryeze amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye, aryishyire rifite ubwiza, ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo, ahubwo ngo ribe iryera ridafite inenge. Uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo. Ukunda umugore we aba yikunda, kuko ari nta muntu wakwanga umubiri we, ahubwo yawugaburira akawukuyakuya, nk'uko Kristo abigirira itorero, kuko turi ingingo z'umubiri we. Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina, akabana n'umugore we akaramata, bombi bakaba umubiri umwe." Umugore Imana imusabye kuganduka umugabo, Imana imusabye gukunda. Nk'uko ijambo ry'Imana ryavuze ngo abagore bagandukire abagabo babo, Imana namwe irabasaba gukunda abagore babo. Reka mbibwire ibanga, nushaka kwihuta cyane ntibizavamo. Ingendo yabo si nk'iyacu. Uzamugurira agakweto keza, uzamugurira ishakoshi nziza, uzamugurira ikanzu nziza itatse amasaro wahisemo kugira ngo unezeze umukunzi wawe. Ariko nushaka kubyihutisha ntabwo bizava. Abagore bakunda gukunda. Uzi ko ari igihe numvisemo urukundo, nubwo nsanzwe rwiyumvamo, habyuka ndirimba umugore amufashe telefone ati, akabwira boss ati: "Ndumva narwaye kubera ko navuze amagambo meza." Buriya abagore ntabwo basaba byinshi. Iyo wamukunze, ukamwita, ukamuha urukundo, ni ukuri uwo mugore arimo byose. Abagore nabo kubahwa n'abagaciro, ni ba mutima w'urugo. Ubu ibintu bitari ku murongo bajya kubishyira ku murongo, kandi ntibavuga cyane, ntibaraka.